Nzabivamo. Kubwiye. Niba umukobwa yarakwanze Akubwiye. akankunda. Ibi ni ibiki ndi kubona? Ese ndari kubona? Oya, nimuhave. Ubu ntimumubonara. Nimusigaye Ubu rwose. Ibi ni ibiki? ntimumubona. Murimo murapfa igihugu. Nawe Bimaze nawe iminsi. ndebera, ariko Maze nawe murimo ndebera. gupfa igihugu. Umushenzi Nawe ngo ni ndeba. umuyobozi Fabiyane ajya agenda kwa data bukwe kwa Rubeba. Abantu bose uyu musozi hose hose bazi yuko nkunda ndeba unyurwe. Si ubukwe se niba umukobwa yarakwanze? Agenda avuga amagambo amunyangisha, kandi umukobwa ninjye akunda. Narifite. Mbese- Umva ukuntu ubundi ibintu bimeze. Niba umukobwa yarakundanye Cyangwa mureka n'umuyobozi- nkwereke. Oya, sigaho, sigaho, ibi ntabwo ari ibi. Mbwira, mbwira. Ariko ubushize wowe n'umugeni bari bamukwimye kwanza. Nisubiyeho nsaba imbabazi. Baramukwemerera se? None batamunyemerera se ko bemeye ko nzamutwara? Umugeni numvise ko bari bamutanze, ahubwo atagendane na muyobozi tujye kubyigaho. Ibi ntabwo Mugende. ari ibi. Mugende ibyanyu ntabwo, mugende, mugende ibyanyu ntabwo nabivamo. Egukana sha paka paka na paka. Ariko si uyu mwanzi uri hano wo ubanza n'ubu niko Rubeba? Karame, karame. Ibi watujyemo noneho ni Ni siporo se ni ukuryamira. Siporo se? Nawe ugiye kwijyana w'abanyamujyi njya mbona kuri telefone zanyu. Cyane rwose. Wapizo ntabwo ari byo pe. Wabaye ukora ibintu bigufitiye inyungu, dore abaze bunyuma baba bagiye. Hari kwiga. Wagenda ujya kwikora hano, ingebi ntabwo mbishyigikiye rwose. Wari muraho? Muraho. Neza, muraho? Yego. Muraho neza, madamu Rubeba? Muraho, urakomeye? Rubeba si ibintu bijyanye. Muraho neza. Bari muri bya bintu by'abanyakigali da. Dore agatebe kabarimo, shikaho wicare. Nabyo. Rubeba rero, ushatse waburetse siporo tukavugana ku kintu kinzanye. Ikintu kinzinze aha ngaha rero, ubundi narinde kukubwira ikibazo. Hari ikibazo nahuye nacyo, nasanze mu muhanda ndarifite na Fabiyani barimo bararwana. Nde nande? Ndarifite na Fabiyani ahantu niko neza neza wicaye pe, neza cyane. Aho Fabian Fabian uri kuvuga se ni umukwe wacu uri Gusa kuvuga? amakuru bampaye se, ahubwo ndarifite agize icyo arambwira ngo umugeni mwaramumwemereye, na Fabiyani ngo mwaramumwemereye. Ndarifite uriya mujura barareba ko ntazaha umukobwa wacu. Ngo bya ngo nuza ngo ndabifite, ngo namuhaye Ngo umukobwa. wamwemereye umugeni neza cyane. Yose yarwanye n'umukwe wanjye. Yarwanye na Fabiyani ngo wahaye iminyago. Arambwira nimba njyewe. Ahubwo njye kukubaza ngo ukosha umukobwa umwe ku basore babiri? Oya, nanone uwo Ibyo namuhaye ntabwo uwo bibaho. namuhaye Umukobwa naramuhaye ni twamuhaye Fabian. umukwe wacu. Ibyawe rwose byakomeye, ahubwo Gitifu uri buze umurenge. kumva baza kukujyana ku murenge gusobanura uko byagenze. Ada. Uzavuga impamvu ushingira umukobwa Kambe ku basore ndaha. babiri. Kambe nigendeye. Aya makuru ntabwo ndi kumva icyo ashatse kuvuga, ngo Fabien, ngo umukwe wacu gitifu umurenge, ngo byagenze bite? Rubeba, reka siporo, banza wumve, dufite ibibazo. Umukwe wacu si ubwo, mana yanjye, noneho byagenze bite? Kandi uriya mujura twaramuvuze aza kuririmbira hano hafi ya Ariko buri ubundi munsi. ndarifite no mu Burayi ariba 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 nubwo Buriya ntabwo dusangira. wabasha pe. Rero katujya inama nk'abantu nk'abaryi b'imbuto. Fata umwanzuro ugende wihanangirize ndarifite, tudaheba umukwe wacu gitifu. Niko ibintu bigiye kugera. Gitifu umurenge ntabwo yarenga umukobwa Ahubwo wacu. sinakubwiye ngo za siporo narindi. Oya, usanga ntabwo Ni uguhita ushaka kubana. Ni uguhita mukurikira tugatongana n'umugenda kamanze njye. Banza ugende ubarebe, nanjye kamegora amasuku n'imirimo ya hano mu rugo. Ntambone. Sawa. Ndarifite. Abdul Karim, habari za siku mingi bwana. Bo nagiraga rero ngo nkubwire, umbwire ku mupaka waho za Dar es Salaam hari amakamyo ngaha ahagaze 14 baparitse aho ngaho, bahagaritse kubera umusoro. Abo kanza nyohereze mu madolari. Sawa sawa. Nyine sha, reka tujye kumureba tumugire inama, ibi bintu hakiri bitazateza ikibazo mu minsi izaza. Yawe ubundi narifite araniyemera n'ibisago. Ndarifite. Tumubwire kuza. Ese wibereye hano? Ah, bite bite? Muraho, muraho. Muraho, muraho, Jojo. Ndaho. Wibereye muri Rwose uri ndarifite, rwose ndarifite. Murabizi na ahari umuntu yicare. Nimwicare, nta kibazo. Tugire ibyo Tuganire. tuganiraho, dore ni ahantu ko hameze neza. Narifite se, wowe na wa musore mugenzi wawe byaje gukiranuka bite? Ah, urambwira ya mbwa ngo ni umuyobozi? Ni wa wundi Fabian. Umwe washyigikiraga. Mva, Umwe ndarifite rwose mba mubwire, sibyo? ushaka gukura umukobwa kwa Burya Rubeba. Hari ibintu ureba nawe bikaguha icyerekezo, sibyo? Gute? Nabura si ureba wowe na Fabiyane icyo mwapfuye urakizi, ntabwo Ni ari ndeba ngombwa unyurwa nakunze nkiri mutoya rwose. Ego, turabyumva, ndeba Kuva kera unyurwa cyane waramukunze, kaka urumva? atarava intangangwa ajya gutura za Buyoga. Umva, ibihe bigera aho ngaho bigahinduka wa muntu. Ubwo ushatse kuvuga ko ibihe biha ibindi se? Nari mfite Niko rwose, dore bimeze. n'umujeni ngajya akuramo umushenzi, burya ushatse wakemera twari Ubwo umushenzi ushatse kuvuga ko ari iriya mbwa nyine Oya, na wenda nyato. ushobora kuba ari umushenzi, ashobora kuba wereka. Umva, Ikibazo bwo murashaka ubundi murashaka ni iyihe ngingo, ni iki mushaka kumva? Umva, ni ukugira ngo pe urebe ukuntu ubigenza uharire Fabiyane atware. Oya, oya, oya. Umva, dore n'inyagasambu rirarema, abakobwa barahari, ni nk'ubwoya bw'inka pe. Inyagasambu gira uti Dar es Salaam aho imari yanjye iri sha. None se, umva, aha None i se Dar es aho Salaam hose Dar es Salaam wagiye wabuzeyo abakobwa beza, ubundi ujya Oya, kurwana na ahantu Fabiyane hose, ahantu usonga. hose ndakunzwe, mfite amafaranga, imari Ariko iratambuka. Dore ndarifite rwose, twagukundaga, twari tuje kukugira inama. Mwankundaga, none se ubundi murenda kunyara? Twakubwiraga ngo Amafaranga. tukugira inama, reka ngo ushake umukobwa mubereranye. Ntabwo Amafaranga byakunda. si urukundo. Ntabwo byakunda, ahubwo musubize amerwe mu isaho Aha. tutazapfa ubusa. Byanze Jojo. bikunze Rubeba ntazashingira abasore babiri Cyangwa umukobwa. se mumbwire mbahe amafaranga muzagende mukoresha uko mushoboye kose murwanye iriya mbwa ngo ni umuyobozi. Biriya Kandi bintu Twigendera ahubwo nawe aya Ariko mafaranga uzashake mu mukobwa wundi. mugende nyine. Uzashake undi mukobwa Mugende nta kintu Twatwigendera. twavuga. Guhangana n'umuyobozi. Oya, mugende, umuyobozi usangana Tugende, n'amafaranga. tugende mwihorere. Nzaba ndeba igihe Mugende kizaza. n'ubundi nta nama yanyu. Aha. Mugende nikomereza ibyo ndimo, ndarifite ifaranga riramena irindi, nzamugonga sha, nzamugonga. Ndabona n'amasaha ageze, kangende ndebe ko abakozi barangije gutunganya imodoka, nkarabe nitere utuzi njya kwinywera agafanta. Nta kundi, nta kundi, kanye mu masuku ndaza kubona umwanya wo kuza kubyigaho. Ese iyi myanda yo mana, buri munsi uko nkubuye niko mbyuka ngasanga handuye. Ego, uyu muntu se kandi sindarifitera wa mugabo we bite? Wa mugabo we, muraho neza? Rubeba we, wanabaye Rubeba, Rubeba we. Ngize amahirwe ndakubwira. Aha, uyu ni ndarifite nari. Mbanze nkubaze ikintu cya mbere. Mbwira ukuntu, oya, banza umbwire ukuntu. Ndebera nawe pe. Mbanze nkubaze musa. Mbaye nyihindukira. Umva Rubeba, Ndebye uretse icyo nsanga ni nashakaga nakibonye. Aha. Iki ngiki, iki ngiki. Mbwira- Ese kandi yakoze. Ndiki- Umva, uretse acisha make. Ndenda kwa Yohana nawe. Ndagira ngo mbabaze kandi munsubize. Gira vuba vuba. Vuga vuba vuba. Ibintu byanjye byose ngenda Nta rifite byinshi byo umukobwa kuvuga, wanyu shyira yandiye. gushyira umutwe mu gikarito, abanza yumve icyo N'ibintu byose ari kuvuga ibyo ari byo. byose ibyo mwihaye mushaka kuntwarira umukobwa ngo muwuhe. Ntabwo wibye mu rugo, ntabwo wibye hano. Nimwe imbabazi. Ntabwo icyo gihe nari ndwaye. Nta mbabazi twaguhaye, imbabazi turakubaha. Mwampaye imbabazi, Ariko ntabwo twakwemerera turangije gukomeza gukundana turumvikana. n'umukobwa wacu. Twumvikana yuko imbabazi muzimpaye. Niba ari ibyo rero, mbwira bivemo bibi, mumpe amafaranga yanjye yariye muyangaruze ngende. Ushaka Nyabagendwa. kunkubita nk'ukuntu wakubise umukwe wanjye? Oya, sha. Wumve sha. Oya, ushaka kunkubita? Akura yansunikaga. Ushaka kunkubita? Ushaka n'umuhoro ushaka? Abanza gusuka Amafaranga amaso yanjye. y'amazi.